abantu bose bakwirakwiza hate speeches nk'umunyamurenge ucanye ku maso ujijutse gusumbya abandi imvugo z'inzangano wababwira iki ibyo bintu bibi cyane yego ukora ubugororangingo ngagaragese wende savuga rimwe abiri atatu no kumwe ko president arahagurutse asa n'umuntu urwanya abanyakadu agasura kandi none akaba yiyegereje abaserviteri bose bakandomu bose akaba yabiyegereje bakaba bari kumwe ni ukuvuga ngo ibintu byacitse turimo mazabira turimo mazabira ntabwo duhagaze neza ntabwo muhagaze neza okay kivuga kugira ngo gitere imbere ko kirasubira inyuma twari tuzi ko president afata abantu ba extremiste bose aba bantu bose bagenda babi burwango bavuga ibimesaje by'ibihene yego donc il hate speech inzangano bakanirura abantu kwanga abandi inzika n'inzigo abandi bakomeza guteza umurindi abateye igihugu babaheza urwitwazo babahesha ingingo mu gutera igihugu aba bantu bose perezida azabahagurukira kugira ngo babafate bose babafunge kubera urwango rwabo ibyo bakora byo guteza akavuyo mu gihugu yego siko byagenze z'abanyamurenge bibi cyane mutahura ngo mumenye byatubayeho gusa ibyababayeho ni amarorero abandi ko barapfa kuririmba bataramenye baririmba batazi ibyari byo abandi gusa ko barapfa gutekereza ngo amina haleluya ngo amina tubimeze nabi mwebwe tubapfa n'ubundi bari musanzwe muri muri iyo kote yanyu yo gushigikira abateye igihugu n'ubu ngubu n'ibi byabaye birabanesheje kuko bigiye kubahesha ingingo mu gukomeza guhungabanya umutekano w'igihugu komeza ubabwire yego namwe mukaba mwaravuyemo muri parlement mukaba muteye irimo umwe mwarafashe umuntu mu guhungabanya umutekano w'igihugu babwire mwebwe mu ba partners banyu ni bo bahawe indi ari nabo byibyishimo mufite yabafatanya bikorwa babo byishimo kubera ni byo byishimo mufite ari abatukagari bakenge abantu tukagari tamo ni gute none ngo ubunyine none ngo gati bakigega kwituka ngo nimbi nkuvuga abo mwakoranaga none ngo nibo bakiyega kwisha tuzarebaga ko bazobatunganyiriza kuko banyiri mayimari zose ziri muri ADFC nibo baba ngaba bahawe ibi munte ntabwo tuyoboka leta mwe ngo nuko irimo honorable Gisaro ntabwo tuva muri leta mwe ngo nuko honorable Gisaro atayirimo iki tujana muri leta nuko ari yacu twese turabaka nk'abanyekongo yego tujuru tugomba kuba kuri kote y'abarwanya leta yego rata yego imyumvire ya ingeso zacu nziza imico myiza yego nibyo n'igihugu kandi ingeso nziza honorable Gisaro yarazigaragaje ari mu ba minisitiri bashimwa mu gihugu bitwaye neza mu kazi kabo yego gukora neza yageze imuvire bamukomera amashi ahantu hose bamuvugirije amashi y'urufaya yaramubabaje yego yateye ikirenge mu cyasa yapfuye akoreye abanyamurenge yego ibi ngibi byahagamye abanzi b'ubwoko bwacu kugeza n'uyu nize saha rero baba babonye umuhungu wiwe none ko ateye ikirenge mu cyasa awagiye mu nteko yego batsinzwe imvugo nicyo cyatumye bamurwanya bene umwuko kandi bivuye inyuma kumbe nimba ari n'akagamba niko kugambana ngo ntatambuke abanyamurenge nibo babigizemo uruhare kandi namwe ko murabibona mwebwe mwe nta mahoro babifuriza ngarura ngo wavuze tudafite umuntu duserukira muri parlement turababaye ibyo uvuga nibyo tudafite umuntu tudafite umuntu muri parlement ikibazo yaba ari ubusa bahangana n'ababitakwira basamadari bazahangana nandi bazaza bagongana nandi yego deba bazazigirana nandi mu gihe bavuga bonyine haleluya ame nta muntu banyomozwa babesha batanyomozwa bakora ibyo bakora nta muntu bahagaze imbere yego kuvuga ngo ngarura yavuze iki wavuze ukuri ahubwo turagoye kabisa pe muragoye rose muragoye ntimugoye gusa ubwo muranagowe kabisa katumve n'abandi cyo babivugaho rero murakoze cyane kuri izo ngingo zawe zose uzamuye muri DRC ushingiye murenge na kishasha hose mu turere muri province zose namwe kishasha mwebwe mwambutse mu Kongo muva mu Rwanda yego mujya ni Burundi hose mu Rwanda twinjira muri Kongo yego
byagenze bite nimbunda Rwanda twinjira muri Kongo yego nibitware imodoka zitandatu muri za gisirikare zabajyanye imodoka zitandatu zuzuye zirimo abasirikare ngo ngo nguki cyangwa se zinarenga twaragendaga tugaca kuri roho yego Yarukamba aho South Africa ushingiye kuri speeches za Ruhindisha nuri ya munyamurenge bagira inama abanyamurenge bagenzi be uko yabagira inama ko babyara bakororoka bakaba benshi bakazagira abadepite benshi bajya mu gutorwa bagatorwa bakurikije kunyamwishi barororotse kubwishi iyo nama ye uyihaye akahe gaciro uyishingireho ugira inama Ruhindisha uyu nguyu uvuga ngo bafata ibikamyo bakajya kugaba ibitero ari nabake bakajya no gushira i Burundi bayigotera Tanzania bayigotera kandi ngo babyare bayigotera abavuka babarasa bapfira ku mu ntambara bakayihungabanya yego Ruhindisha hari no bwirwa ibyereka kuzana ibintu by'amatiku bavuze Kongo n'imavuze Kigali mubwire ubwire uyu mudamu ngo ajya ake gufata Kigali nk'umwanzi niwe twe tubwira Ruhindisha arabwira ko kujya mu mujyi kwirwa mutera amabuye guverinoma yabo guverinoma cyangwa yego bajya mu ntambara n'ibintu nk'ibyo ngo bibyarire bororoke murasa mugende mushaka abagore benshi mubyara abana benshi kugira ngo muzatsinde amatora ubutaha kandi kuko nibyo ahubwo uriya munyamurenge n'umugabo kabisa ibicucu nka bya Ruhenesha ibi ngibi byirwa bivuze induru ngo leta yakoze ibi yakoze ibi yakoze ibi yakoze ibi bitera amabombe kuri leta yabo bihinduke bigende bishaka abandi bagore bibyare abo bakobwa banyu mugende mubashyire ku isoko ibinyendaro babyuzuza urugo maze muzagaruke mu matora murebe ko mudafata igihugu mutakoresheje imbunda n'abaswamo tekereza Colonel Ruhindisha wewe uratsindagira ute yego Colonel Ruhindisha we yego ijambo ni iryanyu inkotanyi zagifashe muri bakeya ngo ngwiki ungana n'umusenyi k'inkotanyi zagifashe Nicyo musubije? Nicyo gisubize? Uzara no gufata ubutegetsi bihuriye. Eh? Biriya ni uzaza apfa kumba humba gusa. Eh? Ntamenye ni aka akarondogoroka akaza ibipfuye nibibona akarunda aho nga. Eh? Ubuse ni mutabyara muzarwanisha abandi mumva mufite ubwenge muzahora mufata abana babandi aribo mushora imbere ku rugamba bapfa bapfa mwe mubaho mubaho neza abandi bo bapfusha mumva bizakunda murwanisha babandi mwororoke muzabona indwanyi zizabarwanira zinabarwaneho nk'umuryango zikomokamo yego ubutegetsi subiga ubutegetsi ubutegetsi yo bumva bukaja niki bareba umuntu ubereye uzogirira abagihugu akamaro ntibamurebera mu koko mu nteko se kandi ugomba kumva ko mu bwiganze mu majwi mu matora mu nteko ugomba kuba ari byo byitabwaho bakagutora kubera ari abagushigikiye ari benshi kubera mwabyaye mukororoka mukagira uburyo mwishigikira mushaka n'ababashigikira hirya no hino aho kwifasha abatanshuro ijwi ryanyu rikaba ari ryo ribatambutsa rikaba ari ryo ribatsindishiriza intsinzi yanyu mukayikura ku bwinshi bw'amajwi muba mwatsindiye mugatsindira imyanya y'abadepite ikaba myinshi mugatsindira imyanya myinshi mu nteko ishinga amategeko gusumbya kuruta kugenda babanuma babagira abaminisitiri ahubwo mukaba abadepite mu gihugu hose mu bwiganze kibanza mukagifata muri ubwo buryo yego ni benshi ngo ni bakeya ngo na yego yego urabivugaho iki yinjiye ku butegetsi bwiwe bwaranzwe na tribalism irenze urugero ivangura n'indurizana